ijwi ry'igitabo. Igitabo se kiravuga? Igitabo kiravuga. Kivuga iki ubwo? Kurikira wumve. Ijwi ry'igitabo ni ikiganiro kikugezaho inkuru zo mu bitabo bitandukanye. Ubuzima bufite intego. Kurengera itorero ryawe. Mwateranirijwe hamwe mu mahoro kubw'umwuka. Nuko muharanire gukomeza hamwe mutyo. Abefeso 4:3. Ikigeretse kuri ibyo byose, mureke urukundo abe arirwo ruyobora ubuzima bwanyu. Nibwo itorero ryose rizaguma mu bumwe rihuje rwose. Abakolosayi 3:14. Ni inshingano yawe kurengera ubumwe bw'itorero ryawe. Ubumwe bw'itorero buhabwa agaciro kenshi mu isezerano rishya, ku buryo buhabwa umwanya uruta uwahawe ijuru cyangwa umuriro w'iteka. Imana yifuza cyane kugirana ubumwe no guhuza umutima hagati yacu. Ubumwe ni wo mutima w'ubusabane. Iyo ubushenye, umubiri wa Kristo uba wambuye umutima. Ubumwe ni bwo shingiro, ni wo mutima w'imibanire n'Imana ishaka hagati yacu abagize itorero ryayo. Icyitegererezo cyacu ni ubutatu: Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera bafatanirijwe ku bumwe. Imana ubwayo niyo cyitegererezo cy'urukundo rwitanga. Ni icyitegererezo cyo guca bugufi, gushyira abandi imbere no guhuza umutima utagira amakemwa. Nk'uko buri mubyeyi anezerwa iyo abona abana be babanye neza bahuje n'Imana, niko inezerwa iyo ibona abana bayo babanye neza. Mu masaha ye ya nyuma mbere y'uko bamufata, Umwami Yesu yasengeye cyane ko tubumwe. Ubumwe bwacu nibwo yari afite ku mutima kuruta ibindi byose muri ayo masaha aruhije. Icyo nicyo cyerekana agaciro aho iyo ngingo. Nta kintu na kimwe ku isi Imana iha agaciro nta kwiha itorero ryayo. Yaritanzeho ikiguzi gikomeye. Niyo mpamvu ishaka ko ririndwa, cyane cyane ingaruka zisenya ziterwa n'amacakubiri, amakimbirane no kudahuza umutima. Niba uri mu muryango w'Imana, ni umurimo wawe kurinda ubumwe bw'itorero usengeramo. Utegekwa na Yesu Kristo ubwe guharanira kurinda ubumwe, kurengera ubusabane no guteza imbere guhuza umutima mu itorero ubamo no mu bandi bizera. Bibiliya iravuga ngo mugire umwete wo gukoresha ubumwe bw'umwuka, umurunga w'amahoro. Ibyo rero twabikora dute? Bibiliya iduha inama zo kubishyira mu bikorwa. Inama ya mbere: twite ku biduhuza aho guhanga amaso ibidutanya. Pawulo aratubwira ngo mureke dushishikarire ibihesha amahoro no gukomezanya. Nk'abakristo duhuriye ku mwami umwe, turi umubiri umwe, duhuje intego, dufite Data umwe, umwuka umwe, ibyiringiro bimwe, kwizera kumwe, umubatizo umwe n'urukundo rumwe. Dusangiye agakiza kamwe, ubuzima bumwe ndetse n'umurage umwe. Ibyo ni ibintu biruta kure ibindi byose bishobora kuba bidutanya twashobora kurondora. Ibyo biduhuza nibyo twari dukwiye gushyiraho umutima kuruta ibidutandukanya n'abandi. Tugomba guhora twibuka ko Imana ariyo yahisemo kuduha imyitwarire itandukanye. Aho duturuka hatandukanye, amoko n'ibyo dukunda bitandukanye. Niyo mpamvu dukwiye guha agaciro no kwishimira ibyo bintu tudasa aho kubyihanganira gusa. Imana ishaka ko tugirana ubumwe, ntidusaba kuba kimwe. Ariko kubwo gushaka ubumwe, ntitugomba kwemerera ibituma tudasa ngo bidutandukanye. Tugomba gutumbira iby'ingenzi kuruta ibindi, ari byo kwiga gukundana nk'uko Kristo yadukunze no gusohoza imigambi 5 Imana yaremeye buri umwe muri twe n'itorero ryayo. Amakimbirane ni ikimenyetso cy'uko abantu baba bahaye agaciro ibidafite umumaro. Ibintu Bibiliya yita ibibazo by'ubupfu bikurura impaka z'amagambo. Iyo dutangiye gushyira imbere imico y'abantu, ibyo dukunda, uko dusobanura ibintu, uko dukora n'ibindi nk'ibyo, amacakubiri aza bikurikiye. Ariko iyo dushyize imbere gukundana no gusoza imigambi y'Imana, bizana ubwumvikane. Nicyo cyatumye Pawulo yinginga ngo mureke habeho guhuza nyakuri kugira ngo he kubaho ibice mu itorero. Ndabinginga ngo muhuze umutima, ibitekerezo n'inama. Inama ya kabiri: ujye ushyira mu gaciro ibyo utegereje ku bandi. Iyo umaze gusobanukirwa ubusabane nyakuri uko Imana ibushaka, biroroha cyane gucibwa intege n'intera iri hagati y'uko ibintu byagombye kumera n'uko bimeze mu buzima bwa buri munsi. Ariko uko byamera kose, tugomba gukunda itorero n'umutima wose, nubwo turibonaho byinshi bidatunganye. Gukunda ibyiza wifuza ukagaya ibiriho ufite yerekana kudakura. Ariko nanone kwakira ibiriho ntiwifuze kugera ku byiza uko byagombye kumera, nabyo ni ukwirara. Gukura ukaba usheshe akanguhe ni ukwemera byombi. Abandi bizera bazagutenguha ndetse baguhemukire, ariko iyo si impamvu yo guhagarika gusabana nabo. Nabo mu muryango wawe, kabone n'iyo batitwara nkabo, kandi ntushobora kubitarura uko wishakiye. Imana iratubwira ngo mwihanganirane, mwirengagize amakosa y'abandi kubw'urukundo. Abantu benshi batakaza icyizere mu itorero kubera impamvu nyinshi zumvikana. Urutonde rwaba rurerure tuvuze amakimbirane, ubuhemu, uburyarya,
uburangare, amatiku, guca imanza n'ibindi byaha dusanga mu itorero. Aho gutangara no kumirwa, twagombye kwibuka ko itorero rigizwe n'abanyabyaha koko natwe ubwacu turi. Kubera ko turi abanyabyaha, turahemukirana rimwe na rimwe twabigambiriye ubundi tutabigambiriye. Ariko aho kugira ngo ibyo bidutere kuva mu itorero, twagombye kuguma aho turi tugashaka uburyo duhindura ibintu iyo bishoboka. Ubwiyunge niyo nzira yo gukomera mu mutima no kugirana ubusabane nyakuri kuruta guhunga ibibazo. Gutandukana n'itorero ryawe iyo ubonye ibitakunejeje cyangwa utatekerezaga ko byakorwa ni ikimenyetso cy'ubwana. Imana ifite ibintu ishaka kukwigisha kandi n'abandi bafitiye ibyabo, kandi nta torero ritunganye ririho ushobora guhungiramo. Buri torero rifite intege nke zaryo n'ibibazo byaryo. Nujya ahandi naho uzatinda kubona ibitakunezeza. Uwitwa Glucomax yari azwi cyane kubwo kuvuga ko atakwishimira kuba umunyamuryango w'ishyirahamwe yamwakira nk'utagira inenge. Niba uzajya mu itorero ridafite inenge, ubwo buziranenge nibwo buzakwirukanamo kuko utari intungane. Dietrich Bonhoeffer wari umupasitori w'Umudage wishwe kubwo guhangana n'ingoma ya Hitler kubw'ibibi byinshi yakoraga, yanditse igitabo cyiza ku mibanire myiza mu itorero yise Life Together, ubuzima bw'ubusabane. Muri icyo gitabo avuga ko kubona inenge mu itorero ryawe ari ikintu cyiza kuko bikuraho ibyiringiro bidafite ishingiro byo kubona itorero ritunganye. Nitwikuramo hakiri kare ko itorero rigomba kuba ritunganye kugira ngo tubone kurikunda, bizatworohera kuva mu kwishushanya, dutangire kwemera ko twese turi abanyabyaha bakeneye ubuntu bw'Imana gusa. Aho niho imibanire myiza nyakuri itangirira. Buri torero yashobora kwandika icyapa rikakimanika ku muryango kivuga ngo intungane ntizirushye zinjira. Aha hagenewe gusa bemera ko ari abanyabyaha, bakavuga ko bakeneye ubuntu kandi bakifuza gukura. Umwanditsi Bonhoeffer yakomeje avuga ngo ukunda ishusho y'umuryango w'Abakristo yifuza akayirutisha umuryango nyakuri abona, azahinduka umwangizi w'uwo muryango. Nitudashimira Imana buri munsi kubw'umuryango w'Abakristo turimo, kabone niyo ntacyo baba bafite gihambaye nk'ubutunzi bugaragara, ahubwo bakaba barangwa n'intege nke, kwizera guke n'ibibazo, niba twirirwa twitotombera Imana tuvuga ko ibintu byose ari akavuyo n'amatiku, tuba tubuza Imana guha iteraniro ryacu inzira yo gukura. Inama ya gatatu, uhitemo gutera abandi umwete aho guca imanza. Guhagarara ku ruhande ukarasa imyambi abarimo gukora byoroha cyane kuruta kwinjira mu kazi ugatanga umusanzu wawe. Imana ihora ituburira ngo twirinde kunegurana, kugereranya cyangwa gucirana imanza. Iyo unegura ibyo undi mukristo akora mu kwizera kandi abikuye ku mutima, uba ubangamiye iby'Imana irimo gukora. Urinde wowe gucira umugaragu w'abandi urubanza. Shebuja wenyine niwe ufite uburenganzira bwo kwemeza niba ibyo akora ari byo cyangwa atari byo. Pawulo yongeraho ko tutagomba gucira imanza cyangwa gusuzugura bene data tudahuje imitekerereze. Ni iki gituma ucira mwene se urubanza ibyo akora? Ni iki gituma umuhinyura? Twese tuzacirwa urubanza umunsi umwe, kandi ntiruzaba rushingiye ku myumvire y'abantu, ahubwo ni ku ya Kristo. Iyo ntangiye gucira mwene data urubanza, hari ibintu bine bihita bimbaho. Ntakaza ubusabane n'Imana, mba nshyize ku mugaragaro kwiyemera kwanjye n'amahoro make y'umutima wanjye, mba nishyize mu rubanza rw'Imana, kandi mba nishe imibanire myiza y'itorero. Umutima uca imanza ni ingeso yica byinshi. Bibiliya yita Satani umurezi wa bene data. Ni umuriro wa Satani kuvuga ibitagenda, kwitotomba no kuvuga nabi abo mu muryango w'Imana. Igihe cyose dukora ibyo ngibyo, tuba twaguye mu mutego wo gukora umurimo wa Satani mu cyimbo cye. Ujye wibuka iteka ko Abakristo, kabone niyo mwaba mudahuje imitekerereze inshuro 100, atari bo banzi bawe by'ukuri. Iyo dukoresheje igihe dusumbanisha cyangwa tunegura abandi bizera, tuba twangije igihe twari gukoresha kubaka ubumwe bw'itorero turimo. Bibiliya iravuga ngo twiyemeze gukoresha imbaraga zacu mu kubaka neza amahoro. Jya ufashisha abandi amagambo abungura, ntukabasubize hasi ubashakaho amakosa. Inama ya 4, wirinde kumva amazimwe. Amazimwe ni igihe utanga amakuru ku bibazo bitakureba kandi ukaba utanabishakira igisubizo. Urabizi neza ko gukwiza inkuru z'impuha atari byo, ariko wagombye gutera intambwe irenzeho ukanga kuyumva niba ushaka kurinda itorero ryawe. Kumva amazimwe ni nko kwakira ibintu by'ibyibano kuko bigushyiraho urubanza nkaho nawe wakoze icyaha. Umuntu natangira kukubwira amazimwe, ujye ugira ubutwari bwo kumuhagarika, umubwire uti mbabarira urekeraho, ntabwo nkeneye kumenya ibyo umbwira. Ese ubundi wabanje kubivugana n'uwo mbwira? Niyo wumva umuntu akubwira abandi nabi, uzamenye ko nawe nagera hirya azakuvuga nabi. Bene uwo muntu ushobora kumwiringira. Niba ukunda kumva amazimwe, Imana ikwita gashoza mvururu. Bagashoza mvururu batega amatwi bagashoza mvururu bandi. Bene abo nibo bazana ibice mu itorero, bahora bitekerezaho gusa. Ikibabaje ni uko mu mukumbi w'Imana
ibikomere byinshi intama zibiterwa n'izindi ntama aho kubiterwa n'ibirura byo hanze. Pawulo yatubwiye kwirinda abakristo baryana bagaconcomerana bityo bagasenya ubumwe bwabo. Bibiliya ivuga ko bene abo bagashoza mvururu twari dukwiye kubatera umugongo. Inzimuzi imena amabanga, ntukiyuzuze n'ukunda kuvugagura. Uburyo bwihuse bwo gushyira iherezo ku makimbirane mu itorero cyangwa mu itsinda ni ugushyira mu mucyo abakwiza amazimwe kandi ukabasaba kutongera. Salomo yabivuze neza ngo iyo umuriro ubuze inkwi urazima, iyo amazimwe ashize intonganya zirahagarara. Inama ya gatanu, koresha uburyo bw'Imana bwo gukemura amakimbirane. Uretse ya mahame twabonye mu bice bibanza, Yesu yahaye itorero uburyo bworoshye bwo gukemura ibibazo mu ntambwe 3. Mwene so nakugirira nabi ugende umumenyesha icyaha cye muri mwenyine. Nakumvira uzaba ubonye mwene so, natakumvira witwaza undi cyangwa babiri kugira ngo abo bagabo babafashe kuvugisha ukuri, wongere ubigerageze. Nabananira akanga kumvira mubimenyeshe itorero. Kenshi iyo habaye amakimbirane biroroha kubwira undi bitareba aho kugira ubutwari bwo gusanga uwo dufitanye ikibazo tukamubwira ukuri mu rukundo. Ibyo bituma ibintu biba bibi kurushaho. Niyo mpamvu wari ukwiye gusanga uwo mufitanye ikibazo akaba ari we ubwira. Kuvugana imbona nkubone niyo ntambwe ya mbere kandi wagombye kuyitera hakiri kare. Niba mudashoboye kwikiranura mwembi, intambwe ikurikiraho ni ugutora abagabo ukitwaza umwe cyangwa babiri kugira ngo babafashe gusesengura ikibazo no kubunga. Mwakora iki rero niba uwo musanze yinangiye akanga kuva ku izima? Yesu yavuze ko iyo bigeze kuri iyo ntera mubishyikiriza itorero. Uwo muntu nakomeza kwanga kumva muzamufate nk'umupagani. Inama ya 6, ushyigikire umushumba wawe n'abayobozi. Nta bayobozi b'intungane babaho, ariko Imana yabahaye umurimo n'ubutware bwo kurinda ubumwe bw'itorero. Mu gihe habayeho guhangana hagati y'abantu, uwo ni umurimo udashimishije. Abashumba kenshi basabwa gukora umurimo uvunanye wo kuba umuhuza hagati y'abahemukiranye, abahanganye cyangwa abakristo bakiri mu bwana mu kwizera, kandi bahawe umurimo ukomeye wo kugerageza kunezeza bose, ibintu bigoye ku buryo na Yesu ubwe atabishoboye. Bibiliya ivuga yeruye uburyo dukwiye kwitwara ku batuyobora. Mwumvire ababayobora mubagandukire, kuko baba maso barinda imitima yanyu abazayibazwa. Mubumvire kugira ngo babikore banezerewe batagononwa. Ese mwakunguka iki babikoze bibavuna? Abashumba hari umunsi bazahagarara imbere y'Imana basobanura uburyo barinze ubugingo bwanyu, barinda imitima yanyu nk'abazayibazwa. Ariko nawe hari ibyo ubazwa, uzasobanura imbere y'Imana uko wumviye abakuyobora. Bibiliya iha abashumba amabwiriza asobanutse y'uburyo bagomba gufata abantu babiba amacakubiri mu itorero. Bagomba kwirinda kujya impaka, bakigishanya ubugwaneza babarwanya, kandi bakabikora babasengera ngo bahinduke. Bakaburira abakunda guhangana, bakinginga abantu kugenda muri gahunda n'ubumwe. Bagacyaha abasuzugura abayobozi kandi bagashyira hanze y'itorero abanze kwemera imbuzi bahawe. Turengera itorero iyo twubaha abadukorera batuyobora. Abashumba n'abakuru bakeneye ko tubasengera, tukabatera ingabo mu bitugu, tukabashima kandi tukabakunda. Dufite itegeko rivuga ngo mwubaha abayobozi bakora bitanze hagati muri mwe, bahawe umurimo wo kubahugura bakabayobora mu kumvira. Ubahundagazeho amashimwe n'urukundo. Ndaguhugurira kwemera uruhare rwawe mu kurengera no guteza imbere ubumwe mu itorero ryawe. Ushyira imbaraga zawe zose muri ibyo, Imana izakwishimira. Ntabwo bizakorohera uko ubikoze. Rimwe na rimwe uzakora ibyiza bikwiriye kubw'umubiri wa Kristo, nubwo bikugoye ugaha umwanya wa mbere inyungu z'abandi. Iyo ni imwe mu mpamvu zateye Imana kudushyira mu itorero nk'umuryango, ni ukugira ngo twige tutirebaho. Iyo turi mu bandi, kwiga kuvuga ngo twe aho kuvuga ngo njye, ukavuga ngo ibyacu aho kuvuga ngo ibyanjye. Imana iravuga ngo ntihakagire umuntu wizirikana ubwe, ahubwo azirikana abandi abashakira ibyiza. Imana iha umugisha itorero rigendera mu bumwe. Mu itorero ryacu rya Saddleback, buri mukristo asinya indahiro irimo isezerano ryo kurengera ubumwe bw'itorero. Kubw'ibyo itorero ryacu ntiyari ryagira amacakubiri aricamo ibice. Kubera ko ari iteraniro rikundana rikagira ubumwe, abantu benshi bifuza kurizamo. Muri iyi myaka 7 ishize twabateje abantu bashya bagera ku 9,100. Iyo Imana ifite impinja nyinshi ishaka ko zivuka, izishakira itorero risusurutse. None wowe ukora iki ngo itorero ryawe rihinduke umuryango ususurutse kandi uri mu rukundo? Hari abantu benshi aho utuye bashaka urukundo n'ahantu babakira. Mu by'ukuri buri muntu ashaka kandi akeneye gukundwa, kandi abantu nibabona mufite itorero ry'abakristo bakundana by'ukuri bakita ku bandi, bizagusaba gukinga imiryango kuko utazabona aho kwiza abantu. Urakoze cyane kubw'uyu mwanya. Imana iguhe umugisha. Dusubire ubutaha.